Côte Noire, indege ya Perezida Habyarimana yaba yaragaragaje iki? Ni mu kiganiro twagiranye na Kapitene Augustin Munyaneza, uyu wageze aho indege ya Habyarimana yarasiwe, uyu wiboneye ibisasu bibiri byarashe indege lance missile, akabikoraho akabisuzuma akanabikoraho raporo. Twamenyesha ko iki kiganiro twakigeranye mbere y'uko hasohoka ibivugwa ku ihanurwa ry'indege bikubiye mu cyemezo cy'ubucamanza bw'Ubufaransa, icyemezo kirebana n'ibirego by'abashinjwe guhanura iyo ndege. Icyo cyemezo cyasinyiwe pari mu Bufaransa n'uwungirije umucamanza mukuru w'Ubufaransa, Vice Procureur de la République Nicolas Renucci, tariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2018. Icyo cyemezo kivuga ko kitabonye ibimenyetso bihagije bishinja abakekwaho guhanura indege no kwica Perezida Habyarimana Yuvenali na Cyprien Ntaryamira. Izi ngingo ebyiri twaganiriyeho na Augustin Munyaneza ziri mu byavuzweho cyane. Imbunda zakoreshejwe mu kurasa indege Habyarimana zarengeye he? Ese Boîte Noire y'indege Habyarimana yaba yaratangaje iki? Turi mu kwezi kwa 10 mwaka wa 2018, imyaka 2028 FPN Inkotanyi igabye intambara ku bana b'u Rwanda. Iyi ntambara yatikiriyemo benshi ndetse n'ubagipfa, ikaba ariyo ntandaro y'amabi yose u Rwanda rwagize, ari imyicwa ry'uwari umukuru w'u Rwanda nyine Habyarimana Yuvenali ndetse na Perezida Ntaryamira w'u Burundi. Hari mu ijoro ryo kuwa gatandatu z'ukwezi kwa kane umwaka w'1994, mu matariki nk'aya y'ukwa 10/1990 rwari rwambikanye hagati y'Inkotanyi n'ingabo z'u Rwanda igabiro rwa Gitima n'Inyakayaga, Ngarama, Nyagatare na Rwempasha ndetse n'ahandi. Tugenda dushaka gutohoza ibijyanye n'iri curaburindi, dore ko namwe mutwumva mudahwema kubitubaza. Wewe waratubajije uti ninde wamenya irengero ry'ibisasu lance missile byarashe indege ya Habyarimana? Iki kibazo twakibajije Kapiteni Munyaneza asobanura bihagije ibyo twari twasomye mu gitabo cyanditswe na General Major Louise Ntibiragabo, mu gitabo yanditse cyitwa Rwanda, Le mal de la région des Grands Lacs, de la guerre d'octobre 90 au génocide des réfugiés 96-2002. Ugenekereje mu Kinyarwanda wavuga uti mu Rwanda indwara y'akarere k'ibiyaga bigari kuva ku ntambara y'ukwa 1990 kugeza ku itsembatsemba ry'impunzi mu mwaka wa 2002. Uyu General Major Ntibiragabo akaba yarashinzwe icyo bita renseignement militaire, n'umaneko mu ngabo z'u Rwanda muri uwo mwaka w'1994. Ninde wabaza irengero ry'ibisasu lance missile byarashe indege ya Perezida Habyarimana? General Major Louise Ntibiragabo aragira ati: njya mu nama ibadorite ku ya 22 z'ukwa kane 1994, nari nitwaje icyuma twibwiraga ko ari Boîte Noire ndetse na registrement sonore ya tour de contrôle, ni ukuvuga amajwi yafashwe n'ubugenzuzi bw'indege mu minota 30 ibanziriza igwa ry'indege. Naje no kumenya ko abasirikare batoraguye ibisasu bibiri lance missile byarashe indege ya Habyarimana, ubwo iyo Boîte Noire n'iza registrement zisigira Perezida Mobutu. Ngarutse i Kigali ku ya 28 z'ukwa kane umwaka w'1994, nasanze hari lance missile ebyiri muri Etat Major, ari nabwo nahawe raporo yakozwe na Lieutenant Augustin Munyaneza, ubu ufite ipeti rya Kapitene, aho yemezaga ko izo lance missile zatoraguye mu kibaya cy'Imasaka ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane 1994, zibonywe n'abaturage bahungaga imirwano muri ako gace. Ntibiragabo ati: kuko nagombaga gusubira ibadorite ubwo nafashe lance missile imwe yari muri Etat Major, Ministre w'Ingabo Augustin Bizimana angira inama yo kujyana iyo imwe gusa, indi kazagenda nyuma. Kubera ko ntagombaga kwambuka umupaka w'u Rwanda na Zaire mfite iyo lance missile, kandi abayobozi b'umupaka ku ruhande rwa Zaire batabizi, iyo lance missile nayisigiye komanda w'akarere ka Gisenyi Colonel Anatole Nsengiyumva, mubwira ko ndi bubimenyeshe Perezida Mobutu, noneho we akazaha amabwiriza komanda w'akarere ka Goma kuzajya gushyikira iyo lance missile kwa Colonel Nsengiyumva. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'1994, ubwo naherezaga Perezida Mobutu boîtier twitaga Boîte Noire n'amajwi yafashwe na tour de contrôle, namubwiye ko nasize lance missile ku Gisenyi, nibwo yategekaga komanda w'akarere ka Goma General de Division Tembele kujya gufata iyo lance missile. Ubwo nahise menyesha Perezida Mobutu ko hari indi lance missile na missile yayo yabonetse ku ruhande rwa FPR muri parike y'Akagera mu kwa gatanu 1991, u Rwanda rwohereje mu Bufaransa ngo bufashe kumenya neza inkomoko y'iyo lance missile. General Major Ntibiragabo akomeza agira ati: ngarutse ku Gisenyi tariki ya 4 z'ukwa gatanu 1994, nasanze koko General de Division Tembele yarafashe ya lance missile ayohereza abashinzwe umutekano kwa Perezida
Mobutu ikaba yarahawe komanda de la garde civile le général d'armée Baramoko. Lance misile ya kabiri ingabo z'u Rwanda zarayihunganye. Lieutenant Colonel Anatoni Sengiyumva avuye Igoma ngo yayisigiye Colonel Theoneste Bagosora. Uyu nawe ngo yayisigiye abasirikare bari barahungiye iburengo Igoma. Ubwo General Niwiragabo avuga yuko ariwe ubwe wayisigaranye. Kubera ibibazo by'umutekano muke mu nkambi, u General Niwiragabo ngo yigiriye inama yo kuyishyikiriza President Mobutu. Ubwo ngo abivugana na Colonel Athanase Gasake wari warasimbuye Ministre Augustin Bizimana guhera mu kwa 11/1994. General Major Niwiragabo ati tariki ya mbere z'ukwezi kwa 4 muri 1995 nayihaye General Tembere nawe yoherereza General Baramoko i Kinshasa. Izo lance misile ziracyariho zaba ziri hehe? General Niwiragabo aragira ati ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 5 umwaka w'1997 ubwo Laurent Désiré Kabila yafataga igihugu, izo lance misile zari muri camp militaire y'Ikokoro. Wayoboraga icyo kigo cya Kokoro yari komanda Numbi John, waje kugirwa komanda w'akarere ka Katanga nyuma za kugirwa komanda w'ingabo zirwanira mu kirere na inspector wa police ya Congo yose ex Zaire. Mu General James Kabarebe ni wari umugaba mukuru w'ingabo za Republika ya Demokrasi ya Congo. General Niwiragabo bavuga ko izi lance missile zaba zaragiye miru na nyoni, akemeza ko ukuri kwazo kuri mu maboko y'abantu batatu: General John Numbi, General James Kabarebe na President Joseph Kabila. Twashobora ariko kuvugana n'umwe mu bavugwa muri ibi bisasu ariyo Kapiteni Augustin Munyaneza, igihe yazibonaga mu kwezi kwa 4/1994. Niki yabonye cyatuma umuntu yemeza ko arizo zarashe indege ya Perezida Habyarimana? Niki yabonye cyatuma hamenyekana nibura aho zaturutse? Ese ageze ku bisigazwa by'indege Kanombe yashoboye kubona koko niba ari ibyo bisasu byayihanuye? Ese kuba ibyo bisasu byaratoraguwe aho mu kibaya cya Masaka bishobora gutanga icyerekezo cy'uwaba yarahanuye indege Falcon 50 ya Habyarimana? Kapiteni Munyaneza yamenya niba izo lance missile zarageze i Paris mu Faransa? Uyu Munyaneza yaratwakiriye ndi hamwe na Bwana Musabyimana Gaspard wa Radio Inkingi. Urakoze Nyensi, urakoze Musabyimana Gaspard. Nitwa Munyaneza Augustin, muri 1994 nkaba nari umusirikari w'umofisiye lieutenant nabaga i Kanombe. Ariko ubwo nkaba ndi muri ya promotion yagiye muri SMU twari turangije université. Ubwo ni ukuvuga ko nagiyemo njyewe ndi ingénieur électricien. Ubwo muri 1994 nk'uko Agnès amaze kubabwira, nari i Kanombe indege ya Habyarimana bayihanura bayihaniye ndi i Kanombe. Ubwo kimwe n'abandi bose muri uwo mugoroba wo ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4/1994, kimwe n'abandi banyarwanda bose ducika umugongo. Ubwo nk'uko mwabibonye nyine, umukuru w'igihugu amaze gupfa, amaze kumwica, imirwano yari yabaye isa naho yoroshye gato yahise yongera gutangira. Ubwo tujya mu mirwano, mirwano irakomeza, ariko ubwo urumva ntabwo aribyo ndagarukaho cyane by'uko imirwano yagenze icyo gihe, ahubwo ubwo icyo nababwira ni uko imirwano yakomeje, inkotanyi zikagenda zifata pozisiyo zavanza zidusubiza inyuma kugeza igihe ariko nk'uko niba mubyibuka neza, aho inkotanyi zageraga abaturage barazihungaga. Ntabwo ari ukuzihunga kundi kubera ko ari inkotanyi, ahubwo bazihungiraga ubugome bwazo. Ubwo muri uko guhunga abaturage bagendaga bimuka bararwa ntambi. Ni muri urwo rwego abaturage bari kwimuka bageze hafi y'i Kanombe ahantu hitwa za Masaka. Iyo bageraga ahantu nk'aho ngaho, abakonseye n'abandi bategetsi ba komine bagerageza ukuntu babakira bakabereka ahantu bashobora kurara.
ni muri urwo rwego rw'abaturage bahungaga bageze muri ako gace bari gushaka aho baryama gushaka isasiro bahuguye kuri izo za misile les douze za misile siyo ndege zarashe indege ya Habyarimana duye no vuga ibisasu byakorejwe kugira ngo barase indege ya Habyarimana ni no kuvuga ibintu bisigara umaze kurasa umaze kurasa donc ibyo ngibyo byasigaye byaraho ngaho abaturage babibonye hari abasirikari ubwo nsubiye inyuma gatoya uko intambara yagendaga ikara urebye abasirikari les phares bagenda bataza position hirya no hino byari byagezaho umuntu yavuga ko Kigali hagati ya Kigali na Kanombe ibintu bimwe na bimwe byari bitagishoboka icya mbere kitari kigishoboka nuko nk'amazi atashoboraga kuva yarasanzwe ava dikote ya Kigali azi Kanombe aratakiza bigatuma noneho abasirikari kugira ngo bashobore guteka bari muri Kanombe bajya gushakisha amazi aho bitaga kuri 19 uko niho hari hasigaye ivomero ubwo abasirikari bagiye kuvoma icyo gihe amazi yo kugira ngo bazane mu kigo abaturage baza kubabwira bati ni muri ibi bintu abasirikari babibonye bahita babizana mu kigo I Kanombe babigejeje I Kanombe abantu bose nyine batangira kujya gushungera nyine kujya kureba ubwo nanjye niko nagiye kubireba mpageze nibonye mbona byanditseho biriho inyuguti ziri mu kirusi ubwo petetre icyo ntababwiye gitangira nuko ngiyewe universite yanjye nayize mu Burusiya bona bavuga mu Burusiya me ubundi yari muri umuntu yavuga muri Union de République Socialiste Soviétique ubwo nuko vako ururimi rw'ikirusiya nari nduzi kandi ubundi ndaruzi mbonye izo nyuguti nibwo nabwiye abantu ngo ati ibi bisasu nibyo mu Burusiya hashize iminsi nk'itatu ubutegetsi bwa gisirikare bw'I Kanombe bumbwira umamisi wo kugira ngo mbijyane ibyo bisasu mbijyane muri leta majo Kigali bumpa na telefone satelitaire ya Perezida Habyarimana yakoreshaga iwe mu rugo kugira ngo ibyo byombi bijyane I Kigali kubera ko byari bikenewe donc ariko cyari gikenewe cyane muri icyo gihe niyo telefone satelitaire Habyarimana yakoreshaga kugira ngo avugana nabo hanze icyo gihe yari ikenewe kugira ngo habe contact direct n'abantu bo hanze donc ariyo telefone satelitaire avec donc l'appareil bwayo na antenne zayo na antenne parabolique ari nizo duye za misire mbijyana muri leta major ubwo ngeze muri leta major nibwo nakoze une note disons ka rapport gatoya ngasiga aho muri leta major niko mwagiye mubona abantu muri nyandiko zimwe na zimwe mwagiye mubona ku byerekeye izo misile numva naba ndekeye aho ngaho ubwo ngategereza ibibazo byanyu kugira ngo dukomeze ikiganiro njye icyo nahita nibaza iyo telefone ya Habyarimana n'ibyo bisasu byari bihuriye he nuko ntabwo umuntu yagomba kujyana nuko nta misiyo ebyiri bagomba kwirirwa bafata kugira ngo umwe ajyane iyo telefone undi ajyane na ntuza na izo za misile ubwo babonye
izo misire zigomba kujya muri leta major noneho umuntu uzijyanye akaba yatanga na explication nkeya kuri muri leta major kuri izo misire babona umuntu uri kwemeza ko ibyo bimbisi ibyo biduye ari byo mu Burusiya baprofitero no kugira ngo noneho niyo telefone nayo uko yari ikenewe nayo igere muri leta major yego urakoze Augustin musabye imana Gaspard no kuri radio inkingi ibyo bintu by'ibiduye bakomeje kubivuga koko kandi uvuze ko wabibonye ugasanga byanditse ikirusi ese koko warabirebye usanga byari birimo misile wabibwiwe n'iki urakoze musabye imana ubundi y'umuntu ari umusirikare ariko kandi niyo ntaba n'umusirikare uyibonye bonyereza misile sur elle uhita uzibona ko arizo ntabwo uri gushidikanya uvuga ngo ni ikindi kintu kindi ntabwo navuga ngo nari narigeze nyibona mbere yaho ariko ari abasirikare bandi bo bafise bose twari turi kumwe ari nanjye ku giti cyanjye twabonye ko ari za radio za misile ubwo wavuga uti kubera ko utari warigeze uyibona wayibwiwe n'iki ibyo nakubwira ko nk'uyu munsi sindabona esumare militaire ariko ndumva nyibonye nayimenya kame ni mu rwego nk'urwo ngurwo umuntu yabo nakwemeza ko iyo gisengizo zari misiri soro el none se ushaka kutubwira yuko mu gisirikare mu basirikare b'u Rwanda izo misiri mutari mwarize kuzikoresha ntabwo zabaga mu kigo cyangwa mu bikoresho cyangwa mu ntwaro basirikare b'u Rwanda bari bafite mu basirikare b'u Rwanda nta n'umwe wari warigeze kujya wari warize gukoresha misile nta na unité yo gukoresha misile twagiraga donc mu basirikare bose b'u Rwanda nta n'umwe umuntu yavuga ko kuri iyo point hari byinshi peut-être twari ho inyuma aho yari kuzagera aho bakazigura ariko niba mwibuka neza muri 90 intambara itangira uretse n'izo za misile n'ikintu nka bita iri orgue de starine iri orgue de starine nayo nta niyo twanagiraga za katuri nayo ntaho twagiraga ari za mortier sase nkinazo ntazo twagiraga nuko urwanda rwari rufite intwaro nya cyane na za blende zinyizi zigendera kuri sheni ntazo twagiraga twari dufite za auto blende za na muri kesho y'intwaro mu Rwanda birebye ntabwo icyo gihe twari inyuma birebye ariko kugira ngo wenda batwumva bakurikire wavuze ko izo duye wabonye zanditse Kirusiya zari zanditse iki mu magambo makeya kugira ngo batwumve badukurikire ubundi hari nimero zayo hakaba to muri izo nimero za duye zariho harimo imibare n'inyuguti ntabwo umunsi nakubwira ngo nakongera kubwira gutya mu mutwe me harimo imibare n'inyuguti izo nyuguti ari alfabe y'Ikirusiya nk'uko mubizi alfabe y'Ikirusiya hari inyuguti zimwe na zimwe zihuye n'izi ngizi latine tuzi hakaba n'izindi ubwazo zihariye urugero naguha ni hari nka pe yo mu Kirusiya usanga ari nka pi ijya kumera nka pi plito iriya yo mu mibare donc hakaba n'izindi nyuguti zine nazo utabona mu rundi rurimi rundi uretse langue slave ko bita langue slave donc ku buryo y'uruzi utashidikanya donc niba kugira ngo nongere neneze imeneza ntabwo ari ikindi ni kuri nimero umuntu yavuga nimero de serie ari ziyo duye ni za percuteur donc hari hantu habiri hari nimero hari kuri cyaduye ubwacu kirekire
no kuri percuteur akarasa aho hombi hari muri zo nimero yari imibare n'inyuguti inyuguti zo mu kirusi ukurikije icyo byaduye semisire zari zingahe duye misiri relance misiri zari ebyiri aho ngaho nize ebyiri nizo najyanye muri leta major nukuvuga ko misiri zari ebyiri mbese ubundi harashwe ebyiri donc nibura harashwe ebyiri kuri zo duye aho ngaho zari aho ngaho zari ebyiri harashwe ebyiri harashwe misiri ebyiri none se tugarutse nyine nk'uko Musabyimana bivuga izo nyuguti ubundi nk'iyo umuntu agiye kugura nk'icyuma usanga handitseho n'izina ry'icyuma ni ukuvuga ko hari handitseho muri ayo magambo wasomye handitseho ko ari iza missile sol air y'Abarusiya ku bazi za rumama iyo nimero umaze kwibona iyo umaze kuyandariza ihita ikubwira icyo kintu icyo ari cyo donc iyo nimero ya korespondaga justement na missile sol air z'Abarusiya ubwo umaze kuguha izo zaduye mbere yo kuzijyana muri leta y'amajoro ugomba ko warabanje kugera aho iyo ndege yaguye kugira ngo urebe niba koko ukurikije nyine ubumenyi byo bize mu gisirikare urebe niba koko izo duye ubonye zihwanye naho indege yarashwe kugira ngo ushobore kwemeza koko ko iyo ndege yarashwe na misile indege iyo yaguye ibashwaniguritse ubundi mu bihugu bikize bakora icyo bita reconstitution kugira ngo badetermine aho ari icya irashe ari ikindi kintu kindi cinjiriye ibyo rero ngewe ku giti cyanjye ntabwo nabishoboraga gusa aho indege yaguye narahageze donc ni mu nzu ya Habyarimana inyuma mu gikari ku bantu bahazi ni mu gikari cyerekeza i Masaka donc umuryango w'inzu ya Habyarimana werekezaga ku kibuga cy'indege aho kibuga cy'indege kiri naho mu gikari herekeye i Masaka iyo ndege yaraje ikubita urukuta rw'inzu donc igipangu cy'inyuma cy'inzu ya Habyarimana nimwe ndege yariri donc ndavuga igipande cyasigaye cy'indege urumva indege yari yashwanyaguritse naho ubundi kuvuga ngo umuntu ngewe nashobora kubabwira ko nakoze reconstitution y'indege nkavuga ngo misiri yinjiriye ahangaha ntabwo ubwo bumenyi mufite ku buryo nashobora kubikora niyo nza no kubugira umuzi ko ibintu nk'ibyo ngibyo bitakorwa n'umuntu umwe bikorwa n'abantu ikipe nini cyane ntabwo u Rwanda urwarwo rwabishobora ntabwo rwabishobora reka dukomeze tukubaze nk'umusirikare iki bintu by'indege bihavuzweho byinshi baravuze bati iyo ndege nta boite noire yagiraga ndetse n'ibyo byaduye nabyo watubwira byageze bite byagiye he ibyo bintu byombi abantu barabyibaza wenda wowe watubwira uko bimeze dukurikije n'ibyo bagiye bandikaho abantu benshi nyine wenda kugira ngo nanjye mwunganire watubwiye ko ibintu wabijyanye muri leta y'amajoro amaherezo yabyo yabaye yahe ari izo duye ari n'iyo telefone ya perezida Habyarimana byarangiye bite mbaje gusanga hari iki mbigeje muri leta y'amajoro ubundi akazi kanjye kari karangiye ibindi n'abankuriye bagomba kuba babikomeje gusa icyo nzi icyo ni ku rundi ruhande nigeze kujya i Paris ngiye kubazwa na Juge Bruguière nibwo umwe mu bambazaga yambwiye ko izo duye zageze i Paris les deux amisiles yambwiye gutyo ko zageze i Paris gusa ibindi nkubwiye ngo zanyu zanaba
naba ndengeye telefone yo ndumva icyo gihe yarakoraga muri leta majuri gihe bakeneye bakayikoresha n'abandi bakeneye kuvugana nabo bakoresha bo hanze byo ndumva akazi kawe kararangiye tutakiri mu Rwanda kuba batagikeneye kubavugana n'abantu ba n'abantu bo hanze batagikeneye kuba bavugana na leta majuri n'abandi kwa donc une chose que le téléphone est correct je disons quoi quoi quand quoi gâte à nous alors qu'on aimerait bien bien avoir ça on a choisi quoi qu'il y ait bien ni ne mon gens ont déjà séparé vous avez dit tout guéré vous déjà misé les bien déjà ni ne déjà bien arrivé à la boîte noire on voit basanze ari zizaturukaga he zatewe nandi ubundi mu byukuri ntabwo imuzi nakubwira ngo zatewe na naka gusa icyo nakubwira nuko zarasiwe i Masaka avuga uti ku Kimasaka ubundi ndege yo bayihanuye ntabwo igwa nk'ibuye yaje igwa ku nzu ya Habyarimana nubwo ko yafashe territoire bamaze kwirasa ifata territoire imanuka niho yaguye aho ngaho ikindi cya kabiri nuko ibyo nativuga nk'umuntu w'umusirikari nuko umusirikari bamuhaye mission ikintu cyambere akora n'ukureba ukuntu mission ye ayikora mu buryo bumworoheye kandi bwihuse nawe ntagire mu kibazo ndashaka kuvuga iki niba mbwiye ngo najye gutega ambiscade ikintu cya mbere ureba ni ukureba ahantu urajya kurasira uko hameze hagomba kuba hahantu nabivuga mu gifaransa peut-être tukaza kureba hamwe ukuntu twabisobanura kugira ngo ukore ambiscade ugomba kureba accès et départ facile. Aguha imbonangire dutire. Ngo ahantu gera bikoroheye, ahantu ushobora kuva n'ubundi bita bifasha igihe gito kugira ngo batana kubona. Ureba neza objectif yawe. Ureba neza objectif. Donc rero n'uyu munsi ndumva bahaye umuntu serikali mission yo kujya kurasa indege igiye kugwa Kanombe. Ahantu heza ushobora kuba wajya ni dikote ya Masaka kuki bitaba mu kigo ikanombe ko ariho ko naho havuzwe mu kigo ikanombe uyirasikano mu kigo ikanombe yagwa ku kibuga ubwayo icyo gihe ufite chance nyinshi yuko deje urabona ari ikanombe bitangiye kugwa ufite chance yuko yashobora kugendeka ku kibuga n'ubwayo n'abantu barimo bakabana vuba kuko yamaze kugera hasi cyane kandi kimwe cya kabiri ubwo yari kugwa ku kibuga iyo yurese mu kibuga yereza kuri asubwa Kanombe yari kugwa mu kibuga uko twibuke ko ubundi misire zose umuntu ayirasa ahereye inyuma kubera iki kubera ko igenda ikurikiye shareri y'indege igenda ikurikiye kakotsi indege igenda kakotsi k'indege ikurikira uharya no hashyushye igenda nibigenda ikurura ijyana kuri moteri nuko ijyana kuri moteri rero aho uri kureba nuko imaze kukurenga n'ushobora kwirasa neza uri sirikura ihamya komisiyo yawe irabara ampere 100% haraba ibigeze gusipekera ngo wayirasa uhereye imbere kwirasa uhereye imbere urayihusha ushobora kuyihamya ngo atura pusa donc rero ntabwo umuntu baguha mission kugenda ujya ahantu mission yawe urayiramplisa atura pusa ntabwo ibyo bintu uwo ntabwo aba akiri umusirikare komutera hanyuma twibuke ko n'ikindi ni uko bari abapilote
batwaraga irandege ya Habyari ya Président Habyarimana baba France baraba pilote ubundi de chasse des avions de chasse les pilotes d'avions de chasse ni babantu bamenye gukora za acrobatie ku buryo yaza kubona gusa iyo riwere gutye imbere ye yakwe donc ushatse kwirasira imbere umupilote wa avion de chasse yayikwepa donc nokwirasa atayibona no kuvuga yuko rero bo dukurikije ibyo uvuze ari araho indege yarasiwe ari misile zayirashe ari uko itashobora kurasirwa kuraswe turutse mu kigwe Kanombe umuntu yavuga ko yarashwe n'abandi batari abasirikare b'u Rwanda icyo gihe no gukora ngete ubona mu byukuri aho ngaho noneho se tufase ni ngiye kuvuga nkurikije terme zinahangaha icyo gihe ankete niyo yajya kureba rero mu wirashe kuri njye ntabwo nakwiha ntabwo navuga ngo ni umusirikare w'u Rwanda cyangwa ntabwo ari we ntabwo nahita mvuga ngo ntabwo ari we cyangwa ni we cyangwa ni inkotanyi umite mvuga ngo ni we gusa ni ukureba ibindi bikurikiyeho uwo musirikare w'u Rwanda twabonye ko nababwiye ko nta musirikare w'u Rwanda warigeze kwiga gukora sisa misile niba ntawe rero utari uzi kuyikoresha byagorana kugira ngo uwo muntu aboneke mu basirikare b'u Rwanda ikindi ntabwo u Rwanda rwagerageza misile niba ntazo zageraga ntabwo izo misile zitari zihari rero ni ukuvuga ko n'umusirikare w'u Rwanda atashobora kuyikoresha atashobora no kuyirashisha kubera ko ntayihari ntayafite ubwo hasigaye abandi inkotanyi zo tuzi ko intambara igitangira hari indege bahanuye mu Mutara hari n'indi helikopteri nayo bahanuye bakoresheje misile bo icyo gihe bo bakwisobanura epi ikintu cya gatatu mvuga ni uko nindi bari ufite interi yo kwa Habyarimana apfa njye kuri njye umuntu ufite interi ya mbere n'uwamusimbuye donc wungutse mu ipfa rya Habyarimana nindi ubu nawe umuntu yabanza akamubaza niba cyangwa akibaza niba nta ruhare afite mu rupfu rwe kera nkiri muto nasomaga ibitabo za Roma Policier maze gukura nkajya ndeba n'amafilime rimwe na rimwe ubundi iyo haba ankete l'Afrique le super Afrique ikintu cya mbere ariye baravuga ati aki za profite le crime ibintu bifite inyungu umuntu ufite inyungu wamara kubona ko rero ntacyo yakoze ukamara kujya gushakisha kandi ubu rero nabwo ntihinde ufite inyungu cyangwa ninde waba ufite inyungu ninde wungukiye mu rupfu rwa Habyarimana none se boite ntwari y'indege yari itwaye Perezida Habyarimana Juvenal hacyo yaba yaragaragaje mbere y'uko dusubize ijambo kapiteni Munyaneza dore uko General Major Ntiberagabo abivuga aragira ati indege yari itwaye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda n'icy'u Burundi Habyarimana ntaryamira ikimara kuraswa yaguye mu busitani bwo kwa Habyarimana i Kanombe hari mu ijoro ryo kuwa gatandatu z'ukwezi kwa kane umwaka w'1994 ikimara kugwanga abasirikare biyambaje abasirikare b'Abafaransa bari basanzwe batoza ba parakomando ngo bafashe gukuramo boite noire dore ko mu Rwanda ngo nta n'umwe wari uzi kwisa abo Bafaransa nabo ngo basaga n'abatabizi kuko ngo abandi bakoraga mu yindi ndege para Noratras bari wajyanye n'ikipe y'abari baherekeje umukuru w'igihugu i Dar es Salaam mu mishyikirano y'amahoro abasirikare b'u Rwanda nabo b'Abafaransa ngo babonye ikiboite bibwira ko ariyo boite noire bayijyana muri Etat Major ndetse bwana Simbizi Stanislas wari directeur wa aeronautique nayo ngo ashyikirize Etat Major amajwi yafashwe na Tour de Contrôle ubugenzuzi bw'indege iyo boite noire nayo majwi ndetse ngo n'igitabo cy'indege General Major Ntiberagabo Aloysi yabishyikirije Perezida Mobutu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu 1994 ibadorite nayo wabigejeje kuri Capitaine Baril w'Umufaransa
anyeti z'umucamanza Juge Brugier nazo zaje kugaragaza indi boîte noire ngo yari ibitse mu biro by'umuryango w'abibumbye Nations Unies i New York. Nibwo ngo abategetsi bakuru umuryango w'abibumbye batangajwe no kumva iyo nkuru maze bashaka kumenya uko iyo boîte noire yahageze n'impamvu itakorewe ubusesenguzi. Rurakururana General Modarere wayoboraga ingabo za Loni mu Rwanda MINUAR avuga ko ngo nawe atazi ko iyo boîte noire yageze ku biro bya MINUAR Kigali. Ubundi ati twasanze natwe tutashobora kuyisesengura tuyohereza ku cyicaro cya Loni. Loni yibonye ityo ngo ishyiraho akanama ko gucukumbura iby'iyo boîte noire ibitse. Ubundi ngo iyo boîte noire y'indege ibigizwe n'ibyuma bita cockpit voice recorder bifata amajwi y'ibiganiro hagati y'abatwaye indege na tour de contrôle mu minota 30 ya nyuma mbere y'uko indege igwa. Ngo hakaba n'ibindi byuma flight data recorder bifata ibijyanye n'iguruka ry'indege muvuduko ikirera wheeling n'ibindi. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu umwaka 2022 nyuma y'imyaka 8 indege iguye na Habyarimana yishwe umugabo witwa Roger Lambo w'umunyakanada wari ushinzwe iby'indege muri MINUAR kuva mu kwa kane kugeza mu kwa 12/1994 niwe wabwiye umucamanza Brugier ko iyo boîte noire yamugezeho mu biro bye i Kigali nyuma y'amezi abiri cyangwa atatu ariko ngo atazi uwayigejeje aho. Avuga ko iyo boîte noire yari nzima nshya ndetse ngo igifite ahantu handitse uwayikoze na nimero ziyiranga. Avuga ko iyo boîte noire yayohereje i Nairobi abitegetswe n'undi munyakanada Andy Soke wari ushinzwe iby'umutekano w'indege muri Loni noneho ngo iyo boîte noire izakorezwa mu cyicaro cya Loni New York mu mvugo bita valise diplomatique. Remodari yariwe ngo yaje kuvuga ko iyo boîte noire yatoraguye aho indege yaguye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatanu 1994. Akanama Loni yashyizeho kabonye iki kageze kuki? Iyo boîte noire yari muri Loni ngo basanze ari ntaraga. Ni ukuvuga nta gikomye na gito kiriho nta kanunu k'umuriro waba warayitwitse. Basanga ibyuma bifata amajwi nta birimo ngo basanga visi ifatanya ya kaseti iriho ayo majwi nta yihari bisobanura ko ngo iyo boîte noire yaba yarafunguwe. Ako kanama kakoraga nyeti kemeje ko iyo boîte noire atari indege Falcon 50 yahanuwe ahubwo ngo ari ya Concorde 209 ari ya Concorde 209 ya Air France ifite matricule FBV FC. Ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2004 ngo uhagarare Air France yaje nayo kwemeza ko boîte noire yabitswe na Loni ari ya Concorde Air France ngo nyuma y'ukwezi undi mutegetsi muri Air France aza kubyemeza. General Ntiwiragabo akarangiza agira ati indege ya Habyarimana yari ifite boîte noire. Ati boîte noire yaba yaravanywemo igihe yakorerwaga entretien yagiye mu igaraje mu kwezi kwa 10 mwaka w'1993. Ati abayivanyemo bihutiye kujya gushaka indi bazayisimbuza bateganya ko hashobora gukorwa anyete bazana boîte noire ya Concorde 209 bakina umukino wo kuyirambika iruhande rw'ibisigazwa by'indege. Jenani Huragaba ati ayo matariki bavuga iyo boîte noire yabonekeyeho 24 z'ukwa gatanu 1994 aho indege yaguye hari harinzwe n'inkotanyi ngo kuko abasirikare b'igihugu bahavuye ku ya 21 z'ukwa gatanu 1994. Akavuga ati anketi igomba kugaragaza abantu bavanye boîte noire mu ndege Falcon 50 abazanye indi boîte noire ya Concorde 209 bayivanye mu mangazini ya Air France abayibitse muri Loni iyo myaka yose. Tumaze kubona icyemezo cy'ubucamanza bw'Ubufaransa kirebana n'ibirego by'abashinjwe guhanura iyo ndege twihutiye kureba icyo bavuga kuri boîte noire. Icya mbere bemeza n'uko ya boîte noire yatoraguwe n'abasirikare b'u Rwanda itariyo ngo ahubwo basanze ari ikitwa antenne du système de navigation. Icya kabiri n'uko Jean-Pierre Basicour vice president wa Centre de Maintenance Falcon Service yavuze ko indege Falcon 50 nta boîte noire yari ifite yoherezwa mu Rwanda muri 79. Akavuga ko nyuma igihe yagiye ijya mu igaraje byagaragaye ko yari ifite boîte noire hagati ya 1991 na 1993 ariko akaba atazi uwayishyizemo. Bakanzu bavuga ko ngo kugeza ubu batarabona uwashyizemo iyo boîte noire. Aba bacamanza mu nyandiko yabo nabo bemeza ko boîte noire yabitswe muri Lonitari ya Falcon 50 ngo kuko n'amajwi yayo yari ay'abantu barimo gutunganya indege iri ku butaka maintenance de navion au sol kandi ngo ikaba nta hantu na hamwe yangiritse ugereranije na accident indege y'umukuru w'igihugu yagize. Bati niyo yari kuba ari iyayo ntiyari kuba yari mu ndege mu gihe yaraswaga ku itariki ya 6/4/1994. Ngayo nguko ngibyo iyo boîte noire se iracyategerejwe. Kapiteni Augustine Munyaneza we arabivuga ate? Ndagira ngo dukomeze tuze kuri icyo kibazo cy'indege. Ngira ngo ibyinshi n'ibyanditswe niyo mpamvu nakubaje kuri ibyo bya boîte noire. Maze tubwire wowe
wenda nubwo asanze ndi yarashwanyutse ariko se iyo boîte noire yariho ntiyariho wenda no kwa Burugeri hari icyo mwabivuganye kuri icyo kibazo cya boîte noire nta nta kintu nta muntu twakivuganyeho ku byerekeye iyo boîte noire ibyo nakubwira ni ibyo nanjye numvise numvise ko muri iyo ndege ya Habyarimana iyo boîte bundi normalement irya Falcon ya Habyarimana yabagamo yagumye kuba yari irimo nubwo ziriya ndege au départ ubwazo muri conception yazo ubundi nta boîte noire yabagaho ariko bashyizemo ku ndege présidentielle bagira size iyo boîte noire yari irimo ntiyari irimo ari verisiyo nyinshi cyane havuga ko itarimo havuga ko yari irimo hari verisiyo nyinshi gusa icyo navuga kuri boîte noire ni uko tekinikement abantu bari mu Rwanda icyo gihe ntabwo bari bafite ubushobozi bwo kuba bakwanariza ibyo boîte noire que ce soit les données techniques et les données donc les données techniques za boîte noire kugira ngo babe bashobore kwivugisha ubundi boîte noire yo habaye ikibazo inaha ngaha nk'icyo ngicyo ha abantu baba specialiste nibo bagenda bakayireba bakayivanamo avec précaution zisanzwe bo bazi bamara kwivanamo bakayijyana muri za laboratoire zo bakanariza ibyo ngibyo mu Rwanda ntabwo twari kubishobora ubashobora kubishobora ni navuga nk'abari barakozira inkozi yo ndege iyo Falcon n'ivantumana n'ibindi bihugu bindi bifite tekinoloji ihagije numva aricyo navuga kuri boîte noire cyonyine uko nta kinyizi ubirebye se abasirikare mu Rwanda nkawe nyine w'umwenjeniyer babita ngo iki abantu bazi ibintu by'ibyuma by'intambara abantu bazi iby'intwaro babita ngo iki engineer bamwebwe abantu bizi ibintu byo kumenya nyine intwaro njyewe ndi engineer électricien ariko murarumwe habarimo n'aba ingénieur togere z'ingénieur akabanye na biga bya rumerori mu babi ingénieur cette fois-ci mais muri ibyo ngibyo technique by'intwaro abo ngabo rero nabo mu by'ukuri mu Rwanda nabo ntabwo twagira komputer kubijyanye n'iyo boîte noire rero wa mugani hariho nk'inzandiko dusoma hari nk'igitabo giherutse gusohoka cya General Major Aloys Niyiragabo avuga yuko akurikije ibintu byinshi za raporo yasomye za interview Romeo Dallaire yakoraga avuga ko ari ya Falcon 50 irandi yagiye ya Perezida Habyarimana umunsi raswa ryajuru yaraswweho ko nta boîte noire yari irimo Nuza General Ntibiragabo yasomye raporo nyinshi twibuke ko no muri arume yari ashinzwe biro ya GD donc ishinzwe iperereza niwe wagombye kuba afite information nyinshi yagiye yarokeya hirya no hino wakaziro kupa akazishyira hamwe ndumva ariwe muntu yagira icyizere kurusha njyewe ntibavuga ko muri iryo joro ritarimo muntu yanamugira icyizere kandi mufitiye icyizere ikibazo umuntu yakwibaza ni nde wayivanyemo yayishyize he kuko kuba iriya ndege yari ifite en tant que avion présidentiel bayishyizemo nyuma yagiye hehe irihe yavuye bayivaniye mu iki
yo yindi finalement yabonetse ni côté ya indege yaguye yahageze ite ntinde wayuhagejeje yaragamije iki ubone byukuri bazo nk'ibyo ngibyo rezagetere bagombye ku kubisubiza ahubwo ikibazo cy'ambere umuntu yakwibaza ni kuki yankete ta donc ikibazo cyonyine peut-être cyashobora no gusubiza ni ibibazo byose ari mwe ari nge ari n'abanyarwanda benshi bibaza kuki yankete itaba indege yabwiyemo abaperezida babiri hano ni imbwa ikandagiye ni imodoka ikandagiye imbwa abankete biri kujya kuyikingura kuyimanika abankete ariko abaperezida babiri b'ibihugu bakuye mu ndege nibura ntibatubwira ngo iyi ndege nibura yagize impanuka nabyo ngo nibura bigaragare donc ntankete rien donc ikibazo ni aho ngaho kiri kuki kugeza uyu munsi imyaka ibaye 20 n'indi kuki ntankete wala nicyo kibazo en fait ariga ibintu by'indege byavuzeho byinshi nk'iyo boîte noire bavuze nziko bigeze kuvuga ngo yabonetse mu biro bya Loni bageze baravuga ngo basanze atari boîte noire ngo ahubwo ngo ari boîte itukura kuri ibyo ngibyo bya missile nabyo babyanditseho bavuga ko juge Burger yohereje abantu mu Rusiya bagasanga kuko izo nimero zihari izo ngizo wanditse ndetse barazitarasa aho zagiye zinyura bareba abantu baziguze basanga ngo zaraguzwe na Libya Libya izigurisha Ubugande noneho rero urumva ko ku Bugande niho zageze muri FPR mbese ni ibintu byagiye bivugwaho byinshi uribuka ko nyuma ahangaha wasimbuye Burger juge Trévidic we yavuze ko bagiye gukora izindi constitution ibyo bavugaga ko byabaye Kanombe ko ari Kanombe byarasiwe ni uko bagiye mu biro bagakora ibintu bisa na balistique kugira ngo barebe ukuntu igihugu ariko babikorera mu biro noneho ngo bavuga ko byaguye i Kanombe urumva rero ngira ngo ngarutse kuri iki kibazo Nyesia yavugaga harimo ibintu byinshi byerekana ko badashaka kugira ngo yankete igihe kigeraho sinzi wowe niba ari kubibona cyangwa ariko ubona impamvu y'iryo zinzika igihe yankete mbese n'indi wifitemo inyungu nk'uko watangiye ubivuga umve Bwana Gaspari mwana wa mama uko nabikubwiye nanjye nkeneye rwose kuba namenya impamvu ankete itaba nk'abandi banyarwanda bose dukeneye kumenya impamvu ya ankete itaba ubwo vuze ko muzare misiri zabaye trace kugera mu Bugande twese tuzi ko inkotanyi ariho zavanaga zateze turutse mu Bugande niho amasasu ibiryo ibintu byose bya logistique yabo yose yavaga mu Bugande zihageze zirabura zagiye hehe ubundi mu by'ukuri ntabwo umuntu agomba kuba ari babita iki umupfumu mu rwego rwo hejuru kugira ngo bavuga ko inkotanyi izo misiri zari zo zazizanye noneho rero kindi kibazo cy'uko ankete itaba byo nanjye ndategereje hari akantu gusa nashaka kugira ngo mbabwire nuko hari abantu bagiye nyine bamenye ko niyenteresa kuri ibyo by'indege haza informasiyo bagenda bampa ngiye no hino abashaka gukora ankete babishatse ankete yakorwa kandi yagira ikigeraho kubera ko abantu bafashe izo misiri aho bazifashe uyu munsi baracyariho gusa urumva ari njye sinababwira amazina yabo sinababwira naho bari ntacyo mwabimbaza kandi urumva no kubavuga kuba ari ukubashyira mu mahane muzi ukuntu nyine abantu bagiye badisparisa bavuye zane bavuye hehe hino igihe bizaba ngombwa kuyankete ikorwa
ababonye kuri izo misire bazifasheho bwa mbere baracyariho icyo nababwira ni uko bari bakiri bato bari abasore niba tuvuye bafite imyaka 25 ntabwo barenze imyaka 50 kuri uyu munsi gusa ikintu nk'icyo ntabwo washobora kukibuka madame ntabwo washobora kukibagirwa madame pardon ikintu nk'icyo ntabwo ushobora kukibagirwa n'uriya witwa gafirita bakuye inayirubi bakamushimuta izo no gashimuta witwa gafirita bon reka tube ture cyangwa ngaho gusa abo ngabo habankete nyayo bibaye ngombwa abo bantu nibura babiri baracyariho ariko ngira ngo baranabizi kuko bavuze ko nka Dr. Théogène Rudasingwa yagiye kubazwa na Brugel cyangwa na Trividique kandi nawe yarabyivugiye ko ari Kagame warashe iyo ndege kandi niba yari directeur de cabinet warabizi ni ukuvuga ko nabo bantu abazi ndetse yababwiye nabo bajije b'Abafaransa ahubwo wa mugani umuntu yakwibaza impamvu ya nkete ifite ibintu byose itajya hagaragara ngo ivuge iti turukubiye ariko njyewe icyo nkeka sinzi munyaneza wowe wenda w'umusirikare urambwira icyo nkeka ni uko iriya ndege barayirashe abantu bose babizi noneho ishyano ryakurikiyeho nta muntu ushaka kuriheka ni kimwe mu bibazo cy'iriya ndege nuko nyakuba perezida Habyarimana amaze gupfa hapfuye abantu benshi bapfa ari uko Habyarimana apfuye baramutse bavuze rero ngo ni naka washoje nyirabayazana urumva wa mugani ikintu yabayikore ku mutwe we ari Kagame ubwe bashyira mu majuku ari we watanze urudero rwo kugira ngo barasiyo ndege ari abamufashije byaba directoma cyangwa indirectoma navuga niba hari nk'umuntu xy w'igihangange ku isi bamubwiye ati nagenda nta kibazo urumva ko kujya hari ukihandagaza ukavuga uti ngiye kwikorera kiriya kibazo ngiye kwikorera uriya musaraba numva bitoroshye ndumva kuri iyo dusa n'abavuga rumwe ntabwo byoroshye kwemera ko ari wowe warashiriya ndege igatuma hapfa abantu bangana kuriya kandi na n'uwo munsi bagipfa ndumva ibyo uzi wabitubwiye keretse niba hari ikindi wakongeraho kuko muri icyo gitabo cyanyuraga bavuga ko hari boite noire ngo yaba yaragaragaye aho Habyarimana aho indege nyine yaguye sinzi niba icyo gihe ujyayo hari igisa nayo uretse ko ntajye ntazi boite noire uko isa ariko musajya ubona ariyo ukubajije niba hari igisa nayo waba warabonye ngo hariyo batoye iruhande rw'indege aho indege yaguye yewe icyo gihe njyayo uretse ibintu navuga karikase y'indege yamaze kugushya karisine yinjiye mu rukuta rwe muri mire mu rukuta rwe rw'inzu rw'igikari cya Habyarimana ntabwo nakubwira ngo nabonye do preudoloa ikintu gisa na boite noire uretse ko niyo nyibona nashoboraga no kutayimenya kubera ko ntari umuspecialiste muri ibyo ngibyo nashobora kuyibona se nyimenye gusa kame mu biratangaje kubona nyuma y'amezi nk'atatu baza bakavuga ngo twabonye boite noire nshyashya itagiye umugesi nta ki donc ni ibintu rimwe na rimwe umuntu atashobora gusobanura neza we wagiye nyuma y'imisigaye nagiyeyo nagiye vers le 20 avril none nagiye aho indege yariri iyo boite noire bavuga ko bayihavanye hari amatariki abiri bavuga hari kuri 24 z'ukwa gatanu ubundi bavuga 27 z'ukwa gatanu icyo gihe ingabo za inzirabwoba nizo zari zikiri aho ngaho aho indege yaguye oya
Tumva icyo gihe twari twaramaze kuva I Kanombe twara ku Kanombe twari twaravuyeyo nta basirikare ba lefari bari bakidusokotera bari baravuye avuye ubwo ne kuri amatariki ntabwo abantu bari bakiri Kanombe ubwo nagira ngo niwe wende hari ikindi wabufite kongeraho w'ikiganiro tugeranye cyari kigamije kugira ngo twumve nkawe wakurikiye wegereye rwose bijyanye n'izo misire zahanuye indege ndetse ko n'indege bisigazwa by'indege wabigezeho kugira ngo twumve niba hari ibisobanuro wabufite kandi urakoze kubiduhaye utubwire ko izo misire wazibonye bambe wabonye duye za izo misire tubera ko izo misire u Rwanda rutazigiraga ndetse urangiza wifuza yuko haba anyete kugira ngo wa mugani icyo kibazo kijya hagaragara niba rero hari icyo warufite wabwira batwumva wenda na Musabyimana niba ariko kubaza wenda na warake kubaza mukanya murakoze urakoze nyese urakoze ikondera urakoze nade nyinyi kuma uyu mwanya kugira ngo tuganire icyo nakongeraho ni kimwe n'icy'abanyarwanda bose bategereje nuko ukuri kujya hagaragara nuko ukuri kujya hagaragara birababaje kubona ishyano nkaririya rigwira igihugu kuva muri 94 abantu bamaze gupfa muri kiriya gihugu ntibagira ingano bene wacu baguye mu mashyamba ya Kongo ntibagira ingano abanyekongo baguye bazira ibyo byose ntibagira ingano ndumva igihe kigeze yuko hagira ikintu kigaragara kugira ngo ukuri kujya hagaragara abantu baruhuke kundi ndakeka ko kandi yemeza ko igihe hazaba hari ukuri kutaragaragara kutarajya hagaragara kugira ngo abantu babyemere babyumve bizanagorana kugira ngo habe amahoro muri kara gace k'igihugu cyacu n'akarere kose ndumva ikintu cya mbere ari uko ukuri kwagaragara umuntu wagize uruhare muri mu bintu biriya agafata responsibility ze nabundi simba no kubizagenda ariko kandi bizashire bizatinde kuri kuzagera kugaragara